Red Blue JD. Ku ngendo z'izuba n'indi mibumbe n'inyenyeri ingendo ibi bikora mu isanzure kubisobanukirwa neza no kubikurikirana n'ingingo y'ubumenyi bwashinze byinshi mu bitekerezo birimo amadini n'imyemerere y'abatuye isi mu bihe bitandukanye mu isi habayeho imana abahanuzi n'abana b'imana bose bakaza mu buryo bumwe bakanakurikirwa yewe mu buryo bumwe uruhurirane rw'ibitekerezo bigari byashinze amadini naho bihurira n'ubumenyi bw'isanzure byose bifitanye isano n'ukwemera kw'abanyamisiri kwabayeho mu myaka myinshi cyane mbere yo kwaduka kw'amadini ashingiye ku bukristu n'abayahudi nk'idini muri iki kiganiro ntitugambiriye gukomeretsa ukwemera k'uwo ari we wese turarebaho ibitekerezo by'ukwemera byahurijwe n'isanzure n'ukwemera kwa kera kw'abanyamisiri iki kiganiro ni ibirari by'ubutegetsi ugikurikira ku Isango Star ukakigiramo uruhare wandika kuri paji ibirari by'ubutegetsi kuri Facebook no kuri 0722 2222 2224. Izuba ahagana mu mwaka w'ibihumbi cumi imbere ya Yezu amateka yuzuyemo inyandiko imigani n'ibikoresho by'ubugeni bigaragaza uburyo abantu babayeho mbere mu bice byose by'isi bakunze izuba mu buryo budasanzwe bakarisenga bakanaribonana ububasha budasanzwe henshi izuba rikababera imana uko buri gitondo izuba ryarasaga ryafashwe nk'irizanye icyizere umucyo umutekano n'amahoro rikaba ikinyuranyo cy'umwijima n'ijoro by'agahinda ubukonje n'umubabaro ibi byatumye mu myaka myinshi mu myizerere y'abatuye isi izuba rikundwa rirubahwa rirasengwa rigirwa imana ahandi hashyirwaho izindi mana zirihagarariye mu isi hafi ya hose niko byari bimeze izuba ngo ritarashe bari bazi neza ko imyaka idashobora kwera ndetse n'ubuzima bwabwo ngo ntibwari gushoboka mu isi ibi byose byatumye izuba rihindurwa imwe mu mana z'ibice bitandukanye by'isi kandi mu bihe byose kugeza amagingo aya mu bihe bya mbere uko izuba ryakunze rikubahwa rikanasengwa ni nako byari bimeze ku nyenyeri zimwe na zimwe mu isanzure uretse gushashagirana no kumurika mu ijoro mu bice byinshi by'isi abantu bamenye kwitegereza neza mu kirere no kumenya aho inyenyeri zimwe na zimwe ziherereye zikababera nk'ikirango kibayobora mu ngendo zabo bakamenya aho baherereye bagereranije n'aho izo nyenyeri ziri mu kirere ndetse ibi bakanabyifashisha mu guteganya ibihe no kubibara bakurikije ubwirakabiri cyangwa se full moon aho ubuso bw'ukwezi bwose buba bugaragazwa n'imirasire y'izuba rwagati mu ijoro uretse kwitegereza ingendo z'inyenyeri n'izuba mu myaka isaga ibihumbi byinshi yashize abantu babashije kubumbira mu matsinda inyenyeri zihora hamwe amatsinda yazo bayaha amazina mu byiswe constellation inyenyeri izuba n'isanzure byateye amatsiko abantu kuva mu myaka ya kera cyane ubuhanga n'ububasha buboneka mu isanzure no kwitegereza ingendo z'inyenyeri n'imibumbe bihuzwa n'ubuhanuzi ndetse n'imibereho y'abantu mu isi kuva mu mwaka w'igihumbi mbere ya Yezu Abanyababiloni bari bararangije gusobanukirwa n'ibya zodiac bagahuza amatsinda cumi n'abiri y'inyenyeri hamwe Bélier Taureau Gémeaux Cancer Lion Vierge Balance Scorpion Sagittaire Capricorne Verseau na Poisson na n'ubu biturutse ku matariki buri wese yavukiyeho ahuzwa n'ingendo z'aya matsinda y'inyenyeri hakurikijweho itsinda rya buri wese rigeze akaba ashobora kuba ari mu bihe byiza cyangwa bibi by'ishaba cyangwa umwaku hakurikijwe n'aho inyenyeri ze zigeze n'aho ziherereye ugereranije n'izuba n'indi mibumbe igishushanyo cya zodiac umusaraba n'inziga ziwukikije n'ibimenyetso cumi na bibiri bihagarariye buri tsinda ry'inyenyeri niyo shusho imaze imyaka myinshi cyane ku bumenyi bw'umuntu ku isanzure hakagaragazwa ingendo z'izuba mu gihe rica mu bice byegereye buri tsinda ry'inyenyeri mu gihe cy'amezi cumi n'abiri agize umwaka ibihe bine by'ubukonje ububobere imvura n'ubushyuhe ibihe bibiri bya equinox na solstice equinox iminsi ibiri gusa mu mwaka aho izuba rica mu kirere cya koma y'isi ibi bigatuma umunsi nijoro biba bireshya neza neza n'ahagana ku itariki ya 22 z'ukwa cyenda no mu kwa gatatu ku itariki ya 20 naho solstice nayo iba kabiri gusa mu mwaka ni igihe izuba riba rigeze ku kadomo k'ubutumburuke busumba ubundi bwose ku gihe cy'isaa sita z'amanywa ibi bituma buri gihe inshuro ebyiri mu mwaka habaho umunsi muremure cyangwa se mugufi kurusha iyindi muri uwo mwaka mu gishushanyo cya zodiac buri tsinda ry'inyenyeri ryahawe ishusho y'umuntu cyangwa inyamaswa n'ibindi muri make ntabwo abantu bakurikiranye ingendo z'izuba n'inyenyeri gusa ahubwo babihaye amashusho y'abantu ndetse bimwe bishyirwaho imigenzo idasanzwe ikurikizwa kugeza amagingo aya amatsinda y'inyenyeri yahujwe n'imyizerere y'abantu hakurikijwe uburyo ateganye n'izuba ryo rihabwa isura y'ubumana rigatanga ubuzima n'icyizere mu bantu rimwe izuba rikanagirwa imana cyangwa umwana wayo n'urumuri rw'isi
umucunguzi w'abantu. Uko ni nako kandi aya matsinda 12 y'inyenyeri kuri zodiac cross yahujwe ngo n'ingendo z'umwana w'Imana kandi bigashushanya n'ibindi bintu byariho muri ibyo bihe. Nk'urugero ku bimenyetso bya zodiac Verseau cyangwa Aquarius, umuntu uzanya amazi cyangwa uje kugusha imvura, ushobora kubibona utyo nk'igishushanyo gusa kiraho. Ariko mu myizerere ya kera, uyu ni Horus, imana y'abanyamisiri ahagana mu mwaka w'3000 mbere ya Yezu. Niwe wari imana y'izuba. Mu nyandiko z'abanyamisiri ba kera, mu migani n'ibitekerezo, bagaragaza ko Horus yari afite uwo bari bahanganye, indi mana Set, igikaba imana y'umwijima cyangwa ijoro. Ibyo bigatuma buri joro ngo habaho intambara ikomeye hagati y'imana ebyiri, rikajya gucya Horus atsinze, ubundi izuba rikarasa, none intambara ikongera kuruta umunsi wose kugeza Set nawe atsinze, ubwo bikaba ijoro. Mu mateka yose y'ikiremwa muntu byakomeje kugaragara nk'ingenzi cyane kumenya ko urumuri ruhanganye n'umwijima, ikibi kigahangana n'icyiza. Ibi bikaba kimwe mu bitekerezo by'ihangana ridashira rishushanywa mu mitwe n'imitima y'abantu kugeza magingo aya, kandi bikaba no mu mico n'amateka y'abantu mu isi yose. Ibi nabyo bifite inkomoko yihariye mu kirere n'inyenyeri, ntabwo byizanye gutyo gusa. Imana y'urumuri izuba n'umucyo Horus ngo yavutse ku itariki 25 z'ukwa 12, ibyarwa n'umugore w'isugi Isis, imwe mu mana kazi zikomeye mu myemerere y'abanyamisiri ba kera. Horus ivuka rye ryakurikiranye n'inyenyeri mu burasirazuba, inyenyeri yakurikiwe n'abami batatu ibayoboraho umucunguzi yari amaze kuvukira. Ku myaka 12 Horus yavuye mu muryango ajya kwigisha abantu. Ku myaka 30 arabatizwa, abatizwa na Anap, akomeza kwigisha afatanije n'intumwa 12 yahisemo. Horus yanyuze mu bice bitandukanye akora ibitangaza nko gukiza indwara ndetse agendera no ku mazi. Horus yahawe amazina menshi cyane, harimo imana y'urumuri, uwasizwe amavuta, imana murinzi, ntama w'imana n'andi menshi atandukanye. Nyuma yo kugambanirwa na Typhon, imana Horus yamanitswe ku musaraba irapfa irahambwa, ariko nyuma y'iminsi 3 Horus ngo aza kuva mu bapfuye arazuka. Ibi byabaye kuri Horus mu myaka 3000, ariko ni nuko byaje kwinjira mu yindi mico n'imyemerere y'abatuye isi, biranakurikizwa kenshi nta kadomo kavanyweho, isi yunguka izindi mana zitabarika zishingiye kuri iki gitekerezo. Atis muri Frigi nawe yaje ari imana, avuka ku itariki ya 25 z'ukwa 12 abyawe n'umugore w'isugi, yarabambwe nawe ashyirwa mu mva amaramo iminsi 3 ariko aza kuzurwa. Ntabwo ariyo mana yonyine yaturutse kuri iki gitekerezo cyo mu Misiri. Uvanyeho Atis muri Frigi, hakurikiyeho na Krishna, imana y'abahindi, nawe yabyawe n'umugore w'isugi Davaki, ndetse haduka n'inyenyeri mu burasirazuba iranga ivuka rye, yakoze ibitangaza afatanije n'intumwa ze. Krishna nawe yarapfuye arazuka. Imana Dionysos nawe ni imana yavutse ku mugore w'isugi, ivuka ku itariki 25 z'ukwa 12. Imana Dionysus mu Bugiriki nawe ni imana yavutse ku mugore w'isugi, ivuka ku itariki 25 z'ukwa 12. Dionysus yabaye umwigisha, azenguruka ibice byose yigisha abantu ubunyangamugayo n'imyitwarire myiza. Yakoze ibitangaza ahindura amazi divayi, bakamwita umwami w'abami, umwana w'Imana, Alpha na Omega n'andi menshi. Dionysus nawe yarapfuye arazuka. Mitra muri Persia yavutse ku mugore w'isugi ku itariki 25 z'ukwa 12. Yagize intumwa 12 kandi yakoze ibitangaza bitabarika. Mitra yarapfuye arahambwa, aza kuzuka nyuma y'iminsi 3. Akimara kuzuka yiswe ukuri, yitwa urumuri n'ibindi. Umunsi wo kuramya Mitra wari ku cyumweru. Ibi byose ni ukuri ku myizerere y'abari batuye isi muri ibyo bihe. Havutse abacunguzi benshi cyane mu buryo bumwe, amatariki amwe n'ibindi byinshi biteye kwibazwaho byinshi, kandi izi mana n'abacunguzi babayeho mu bihe bitandukanye cyane. Imana Horus nahagana mu 3000 mbere ya Yezu, hashize imyaka isaga 5000 ibyo bibayeho. Imana Atis muri Frigi ibyayo byabaye mu 1200 mbere ya Yezu, ubu haciye imyaka isaga 3200. Imana Krishna y'abahindi ni igitekerezo cyo muri 900 mbere ya Yezu, ubu hashize imyaka hafi 3000. Naho Dionysus mu Bugiriki ni imana yo muri 500 mbere ya Yezu, haciye imyaka isaga 2500. Ahari ibidasobanuka kuba mu bihe bitandukanye haragiye habaho imana n'abana bazo batandukanye mu bihe bitandukanye, iki nacyo kikaba cyoroshye ugereranije n'ibyaranze imana n'abahanuzi, abacunguzi n'abana bazo mu bice bitandukanye by'isi. Ariko kubera iki buri gihe izo mana n'abana bazo bavukaga ku bagore b'amasugi hose bikagenda bityo? Kuki itariki yo kuvuka kwazo yagiye iba 25 z'ukwa 12? Kubera iki bose bagiye bapfa kenshi nyuma y'iminsi 3 bakazuka? Kuki buri gihe bose baje bitwaje intumwa kandi zikaba 12? Ni ibibazo byakomeje kugarukwaho
hagezweho Yesu Kristo w'Abanyayisiraheli. Kristo uyu niwe yavutse ku mugore w'isugi Maria, avuka ku itariki 25 z'ukwa 12, iyi tariki mu bice byinshi by'isi ikizihizwa nk'ivuka rye kugeza ubu. Yesu Kristo, igitekerezo cy'ubuzima bwe kuva avutse kugeza ku rupfu rwe ntigitandukanye na gato n'izindi mana n'abana bazo babanje nka Horus mu Misiri, Atis muri Phrygia, Krishna mu Buhindi, Dionysus mu Bugiriki n'abandi benshi. Avuka nawe hadutse inyenyeri iva mu burasirazuba igamije kurangira abami batatu aho yavukiye, nawe akiri umwana yatangije inyigisho ze ku myaka 12, ku myaka 33 abatizwa na Yohani Mubatiza. Yagize intumwa 12 akora ibitangaza, akiza abarwayi, yitwa umwami w'abami, umwana w'Imana, ntama w'Imana, urumuri rw'isi, Alpha na Omega, ndetse n'andi mazina menshi. Yagambaniwe n'umwe mu ntumwa ze Yuda, ubundi yigeze no kugurishwa nk'umucakara ku biceri 30 by'ifeza, aza kubambwa ku musaraba arapfa, nawe aza kuzuka ku munsi wa gatatu yerekeza mu ijuru. Kuri aba bose, Yesu Kristo, Horus, Atis, Krishna, Dionysus n'abandi babaye Imana n'abacunguzi, abahanuzi n'abana b'Imana, itariki y'amavuko yabo kuri benshi gufite inkomoko mu kirere hejuru mu isanzure, ugashakira mu kwezi izuba n'inyenyeri hagati aho. Inyenyeri yaka cyane kurusha izindi, igaragara bitanasabye kwifashisha ibyuma nka telescope mu isanzure mu gice cy'uburasirazuba, ni yitwa Sirius. Iyi buri gihe ku itariki ya 24 z'ukwa 12 mu ijoro, ibiteganye n'izindi eshatu nazo z'urumuriro ruti izindi, zikabenye zishoreranye ku murongo umwe. Inyenyeri Sirius yiyongeraho izi eshatu zindi bigakora umurongo umwe bita Orion's Belt mu kirere, zigaragara cyane muri iryo joro ryo ku itariki 24 z'ukwa 12 buri mwaka. Izi nyenyeri eshatu nto zisanga iyi nini Sirius nizo mu myemerere ya kera ngo bisa abami batatu, ahandi abashumba batatu cyangwa abanyabwenge batatu. N'ubundi mu bumenyi bw'isanzure n'inyenyeri muri Orion's Belt, izi nyenyeri eshatu zitwa Three Kings, abami batatu. Izi nyenyeri eshatu mu ijoro ryo ku itariki 24 z'ukwa 12 zikurikira iyi yindi nini Sirius kugera mu rukerera ku itariki 25 z'ukwa 12 mu cyerekezo cy'uburasirazuba, aho imirasire y'izuba ahabwa constellation Vierge, itsinda ry'inyenyeri ryiswe Vierge. N'ubundi itsinda ry'inyenyeri mu isanzure rihabwa izina rya Vierge, the Virgin, Virgo bikavuga isugi mu Kilatini. Ikimenyetso cyahabwaga itsinda ry'inyenyeri ni inyuguti ya ma, ikaba impamvu Maria kimwe n'andi masugi yabyaye izindi mana zabanjije iyo yabyaye, amasugi nka Myra nyina w'imana Adonis cyangwa se nyina wa Buddha Maya, yose ari amasugi yabyaye imana mu mazina nta kabuza yahujwe n'inyuguti ya ma igomba kuyatangira, kuko itsinda ry'inyenyeri Virgo ryitirirwa amasugi ryari rihagarariwe n'ikimenyetso mu nyuguti ya ma. Itsinda ry'inyenyeri zihuriye muri Virgo ryigeze kujya ryitwa inzu y'umugati, House of Bread, mu bijyanye n'ubumenyi bw'isanzure bigashushanywa mu kimenyetso cy'umukobwa w'isugi ufite ihundo ry'ingano, bigasobanura ukwezi kwa 8 n'ukwa 9 ibihe by'umusaruro. Ibi ntibirangirira aha, Yesu Kristo nawe yavukiye ahitwa Bethlehem. Bethlehem nabyo bivuga inzu y'imigati, bishushanya n'ubundi ritsinda ry'inyenyeri zihuriye muri Virgo. Kubera icyuhurirane nkuru, hari ibindi bintu bidasanzwe bibaho mu kwezi kwa 12 ku itariki ya 25, ahaba winter solstice, kuva kuri summer solstice iminsi iba migufi kandi igakonja. Mu gice cya ruguru ya koma y'isi, izuba bigaragara nk'aho rigana mu majyepfo rirushaho kuba rito, ibyo bigatuma iminsi cyangwa se amanywa aba magufi. Ibi bigatuma n'umusaruro uba muto, bikaba ikimenyetso kibi kiranga urugero rw'urupfu kugera kuri winter solstice ku ba kera yarangaga urugendo rwo gupfa ku izuba. Bigera ku itariki ya 22 z'ukwa 12, izuba rihuhutse burundu, ngo babonaga izuba rihora mu rugendo rwerekera mu majyepfo mu gihe cy'amezi atandatu yose, kugera aho rica ku kadomo k'ubutumburuke buri hasi mu rugendo rwose rikora mu mwaka wose. Mu kwitegereza izuba mu buryo busanzwe uri ku isi, bisa naho rigaragara ntaho rigana mu gihe cy'iminsi itatu, abari mu kwa 12 ku matariki ya 22, 23 na 24, haha izuba riba risa naho rihagaze hamwe. Ni munsi y'itsinda ry'inyenyeri bita Northern Cross cyangwa se Crux Constellation. Ni inyenyeri eshanu zikoze ishusho y'umusaraba, enye hasi, hejuru, ibumoso n'iburyo, indi imwe hagati. Iyi minsi itatu irangiye mu gitondo ku itariki ya 25, izuba rizamuka muri degre imwe, risa n'irihinduye icyerekezo noneho rigana mu majyaruguru. Iminsi ikongera kuba miremire, agasusuruko n'ubushyuhe bikaboneka mu gice cya ruguru ya koma y'isi. Ibi byasobanuye iki mu bitekerezo byashinze imyemerere n'amadini? Byasobanuye ko ubw'izuba ryabaga rimaze iminsi itatu ryarapfiriye ku musaraba, kuko n'ubundi ryasaga n'irihagarariye kuri ishusho y'itsinda ry'inyenyeri zitwa izo mu musaraba wa ruguru, Northern Constellation. Nyuma y'iminsi itatu rigasubukura urugendo rimaze guhindura icyerekezo, noneho rikarasa rizamuka.
Ibi byasobanuye uburyo uhereye mu bihe bya kera Imana n'abana bazo nka Yesu, Horus, Attis, Dionysus n'abandi bivugwa ko babambwe ku musaraba mu minsi itatu nyuma bakazuka bakongera kubaho. Urugendo rw'izuba risa n'irigana mu majyepfo mu gihe cy'amezi atandatu rwafatwaga nk'urupfu ku batuye mu bice bya ruguru ya koma y'isi n'agakiza mu gihe baribonye rihagaze munsi y'itsinda ry'inyenyeri ryitwa umusaraba wa ruguru ku itariki ya 25 rigahindukana agakiza n'urumuri kuri bo. Ibi mu gihe byagendaga bityo ntabwo bahitaga bizihiza icyo gihe kuzuka kw'izuba kugeza kuri Spring Equinox cyangwa Pasika itariki ngo baboneragaho neza kubwira umuriro rwatsinze umwijima. Kuri ayo matariki umunsi n'ijoro biba bireshya neza neza. Muri uyu mwaka w'2018 ni ibintu ushobora kuzibonera neza ku isaha ya 12:15 kuwa kabiri ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatatu. Ikindi mu bimenyetso biranga amadini n'imyemerere ku gitekerezo cyabayeho kera cyane hakurikijwe ingendo z'inyenyeri n'imibumbe mu isanzure n'Imana cyangwa umwana wayo uzungurutswe n'intumwa z'12. Kubahuza ukwemera amadini n'ingendo z'izuba n'inyenyeri ndetse n'indi mibumbe mu isanzure, umubare 12 witiriwe intumwa za benshi mu madini ngo ni umubare 12 w'amatsinda y'inyenyeri mu isanzure no kuri zodiac. Ni uruziga rugizwe n'aya matsinda y'inyenyeri, izuba rigashyirwa hagati nk'uko benshi mu biswe Imana n'abana bazo mu isi bagumye mu bishushanyo hagati y'intumwa 12. Mu kwemera kwa Gikristo ho umubare 12 ugaruka kenshi cyane muri Bibiliya. Amoko 12 y'Abanyayisiraheli, abavandimwe 12 ba Yosefu, intumwa 12 za Yesu, abami 12 ba Isiraheli, abacamanza 12 ba Isiraheli, abatware 12 b'imiryango, abahanuzi 12 ndetse n'ibindi. Tugarutse nanone ku musaraba w'uruziga rwa zodiac rushushanya ubuzima bw'izuba mu isanzure. Iki ntabwo ari igishushanyo kiranga ingendo z'izuba gusa, umusaraba wo muri iki gishushanyo cya zodiac nawe uteye ukwawo kandi wifashishijwe kenshi mu myemerere itandukanye, ni nawo musaraba usangwa mu nyubako nyinshi zisengerwamo. Ikindi gishingirwaho cyane mu myemerere y'amadini ariko kigahuzwa n'inyenyeri n'imibumbe mu isanzure n'imyaka cyangwa se amatariki n'ibihe. Mbere ya byose bisaba gusobanukirwa n'icyitwa Procession of Equinox mu isanzure. Abanyamisiri n'andi moko y'abatuye isi babanje gusobanukirwa neza na bimwe mu by'isanzure, ababemeje ko buri myaka 2,250 izuba mu munsi wa Equinox rigomba kurasira ku kadomo kihariye ka zodiac, bigaturuka ku kuba igifatwa nk'umurongo isi yizungurukiraho kiba cyahindutseho gato. Uyu murongo ukaza guhengama bikitwa procession, kuko amatsinda y'inyenyeri ziri kuri zodiac asa naca mu cyerekezo gitandukanye n'igisanzwe, bikamara ubundi myaka ijya kuba 2,250 na 1,765 kugira ngo iyi procession inyure ku matsinda yose y'inyenyeri uko ari 12 muri zodiac. Aba bari basobanukiwe neza n'ibibera mu isanzure, ariko iki gikorwa bita procession bo bari bazi ko kimara imyaka 2,250 yonyine. Kuva mu mwaka w'2,300 mbere ya Yesu kugera mu 2,250 mbere ya Yesu ni igihe bitira itsinda rya Taureau the Bull ikimasa, nk'uko bimeze n'ubu ku bimenyetso bya zodiac. Kuva mu 2,250 mbere ya Yesu kugera mu 180 kiza kuba igihe cy'itsinda Aries the Ram ihembe ry'intama, naho kuva muri rimwe nyuma ya Yesu kugera mu 2,250 ngo turi mu bihe byitiriwe itsinda ry'inyenyeri Pisces rifite ifi nk'ikirango. Kuva mu mwaka w'2,250 aha ngo ni bw'isi izinjira mu bihe byitiriwe itsinda ry'inyenyeri Aquarius the Water Bearer akabindi k'amazi. Ibi byose n'ubundi bigaragara muri Bibiliya hakurikijwe imyaka isi yagiye yinjiramo mu isanzure cyangwa se uburyo ingendo z'inyenyeri zari zimeze. Mu isezerano rya kera Musa yamanutse umusozi Sinai afite amategeko 10 y'Imana, aza kurakazwa bikomeye n'uko abantu be barimo basenga ikigirwamana gikoze mu ishusho y'inka, abategeka kwicana hagati yabo nk'ikiguzi cyo kugoma kwabo. Ariko mu bijyanye n'ingendo z'inyenyeri n'isanzure ngo cyari ikimenyetso cyihariye, Musa yarahagarariye ibihe bishya isi yari yinjiyemo, ibihe by'itsinda ry'inyenyeri za Aries Bélier bihagarariwe n'iri hembe ry'intama. N'ubu Abayahudi baracyavuza amakondera akoze mu mahembe nk'aya. Bari mu bihe by'itsinda ry'inyenyeri za Taureau bihagarariwe n'ishusho y'ikimasa, nta n'ubwo ari Musa wari ubikoze mbere. Ni nako byagenze kuri Mithra nawe wishe ikigirwamana gikoze mu ishusho y'ikimasa, nawe yari imana ya mbere y'ibihe by'ubukristu. Yesu nawe mu bihe bye mu ngendo z'inyenyeri isi yinjiraga mu bihe byakurikiyeho by'inyenyeri za Pisces Poisson zihagarariwe n'udufi tubiri. Ifi muri ibyo bihe niyo yari ikirango. Yesu yagaburiye abantu 5,000, abakiza inzara, abaha imigati n'ifi ebyiri. Ubwo yanyuraga mu bice bya Galileya aha yahabaye inshuti n'abarobyi babiri bamukurikiye. Hari n'imitako myinshi bita Jesus Fish, n'ubu abantu bayita akantu hatandukanye. Yesu abajijwe aho Pasika iza kubera yabwiye abigishwa be ati, nimugera mu mujyi murahura n'umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi, mumukurikire mwinjire mu nzu yinjiramo.
hanyuma mubwire nyirurugo mutumwigisha aravuze ati icyumba cy'abashyitsi ndi busangiriremo pasika n'abigishwa banjye kiri he. Uwo muntu arabereka icyumba kinini cyo hejuru kirimo ibyangombwa byose. Aho ngaho abariho mudutegurira ibya pasika. Aha ni ikimenyetso cy'ibihe by'umuntu ufite ikibindi cy'amazi nk'uko itsinda rya Aquarius the Water Bearer. Akabindi k'amazi rigaragazwa neza mu isanzure ko ari byo bihe isi y'ubungu birimo. Ku nyandiko zimaze imyaka 3500 zigaragara ku rukuta rw'ingoro ya Luxor mu Misiri, hagaragara uburyo umwana w'Imana y'izuba Horus yavutse, n'inyandiko n'amashusho agaragaza Thot avuga ku isugi Isis izasama ikabyara Horus ndetse ikazabarinda y'umwuka mutagatifu Nef. Hakavuka Horus wabaye Imana mu buryo twagarutseho. Uku niko n'abandi bana b'Imana bakurikiyeho bagiye bavuka mu bitangaza byose byigishijwe binashingiraho kwemera mu isi. Imyizerere ya kera mu Misiri n'ubukristu bifitanye isano itangaje, bikanashingira ku bitekerezo biteye kimwe neza neza. Kwiganana mu bitekerezo byashinze amadini byarakomeje cyane. Igitekerezo cy'inkuge ya Noah n'umwuzure cyavuye mu migani n'ibara nkuru ryiganje mu mateka y'ahantu henshi cyane mu isi ya mbere ya Yezu. Hakaboneka ahantu hasaga 200 mu bice bitandukanye bivugwa uko ari uyu mwuzure wabereye kandi mu bihe bitandukanye. Ibi ntibitandukanye cyane n'igitekerezo cy'intwari Gilgamesh cyanditswe mu myaka 2600 mbere ya Yezu. Ni inkuru nayo ivuga ku mwuzure watejwe n'uburakari bw'Imana hakubakwa inkuge yashyizwemo amoko atandukanye y'ibinyabuzima. Muri iki gitekerezo cya Gilgamesh na wavugwa minuma yoherejwe ikaza kugaruka ku nkuge nk'uko byasubiwemo muri Bibiliya hafi umurongo ku wundi. Ibi byahura bite n'inkuru yo mu myaka 2500 mbere ya Yezu, mbere cyane yo kwandika Bibiliya? Uretse ibi hari n'ubuzima bwa Musa. Uyu muri Bibiliya bivugwa ko yashyizwe mu gitebo iruhande rw'umugezi kugira ngo aticwa kimwe n'abandi bana bavukiye igihe kimwe nawe, ngo yaje gutwarwa n'umukobwa w'umwami aza kuvamo igikomangoma mu Misiri. Uyu mugani cyangwa igitekerezo gisangwa muri Bibiliya hari ahandi henshi cyagarutsweho mbere yo kwandikwa kwa Bibiliya. Urugero ni inkuru ya Sargon of Akkad, igitekerezo cyanditswe ahagana mu 2250 mbere ya Yezu. Iyi nkuru yanditswe kera cyane mbere y'ibya Musa bivugwa muri Bibiliya. Ivuga neza ko Sargon yavutse agashyirwa mu gatebo ngo ahungishwe ubwicanyi bwakorerwaga abana, akaza gukizwa n'umubyaza w'ibwami. Ku bindi Musa muri Bibiliya yamenyekanyeho hari ukubazwa inkuru atanze amategeko, wazanye amategeko 10 y'Imana. Iki nacyo ni igitekerezo Musa ahuriraho n'abandi benshi cyane bakoze igikorwa nk'iki mu myaka myinshi yamubanjirije. Mu myizerere y'Abahindi mbere cyane y'ibya Bibiliya bari bafite uwakoze ibyo bikorwa byo kuzana amategeko y'Imana, yitwa Manu. Mu kirwa cya Crete cy'Abagiriki, Minos nawe yamanutse umusozi Tikta acigatiye amategeko Imana Zeus yari imuhaye ngo azanire abantu bayo. Mu Misiri aha naho Mrs. nawe yazanye amategeko yari yanditse ku bisate by'amabuye yayahawe n'Imana ngo ayazanire abantu. Manu, Minos, Mrs. na Musa, aba bose bagarukwaho mu nkuru zivuga ko Imana yabahaye amategeko ngo bayazanire abantu bayo mu bice babarizwagamo. Usomye igitabo Book of Dead mu nyandiko za kera z'Abanyamisiri mu gice cy'125, aho hasanga neza neza igitekerezo cyavuyeho amategeko 10 y'Imana. Haranditse ngo sinigeze niba byavuyemo ngo ntuzibe, sinigeze nica byabaye ntuzice muri Bibiliya, sinigeze mbeshya mu mategeko 10 y'Imana muri Bibiliya biba ntuzabeshye cyangwa ngo beshyere abandi n'ibindi byinshi. Birashoboka cyane ko ukwemera kw'Abanyamisiri n'ubumenyi bwabo ku isanzure ari byo byabyaye imyizerere yose ishingiye ku mana imwe yakwira ku isi, ndetse byose bigashingira ku bitekerezo biteye kimwe neza neza: kubatizwa, ubuzima bwa nyuma y'urupfu, urubanza rw'impera z'ibihe, kuvuka kw'abahanuzi, Imana n'abana bazo babyarwa n'abagore b'amasugi, gupfa no kuzuka, kubambwa ku misaraba, amasanduku y'isezerano, gukebwa, abacunguzi b'abantu, amateraniro matagatifu, imyuzure kirimbuzi, Pasika nka Easter na Passover, n'ibindi byinshi. Ukwizera no gusenga Imana bishingiyeho maginga ya mwisi byose bikomoka ku bitekerezo biboneka mu myemerere ya kera cyane mbere y'ubukristu. Justin Martyr, umwe mu banditsi bakomeye b'amateka ya Gikristu, yaranditse ati yo tuvuze ko Yezu Kristu mwarimu wacu mukuru yavutse bidasabye ko nyina agira aho ahurira n'umugabo, akaza kubambwa agapfa, akaza kuzuka akajya mu ijuru, nta kintu na kimwe kugeza ubwo kiba kimutandukanije n'abandi bafashwe nk'abana b'izindi imana nka Jupiter. Niba ariko bimeze akaba yarabyawe n'isugi, mwemere ko abihuje na Perseus.
uyu mwanditsi Justin kimwe n'abandi bakristo ba mbere mu nyandiko ze bigaragara kenshi ko bari bazi neza ko ubukristo bufitanye isano ya hafi n'indi myemerere yabubanjirije. Uyu mwanditsi Justin mu gutungurwa cyane n'uruhurirane rw'ibitekerezo ubukristo buhuriyeho cyane n'imyemerere yabubanjirije ati buriya shitani yaba yarabashije kubibona kare ahita yifashisha ibiranga ubukristo byose mu myaka ya mbere y'uko Kristo atangira inyigisho ze. Ibitabo byinshi cyane bya kera mu migani n'ibitekerezo bifite aho bihurira cyane n'inkuru za Bibiliya kandi bikandikwa mu buryo bujya kumera kimwe, uburyo burimo nko gufata abantu babiri bakaba bameze kimwe neza neza bikamera nk'aho ari umuntu umwe uvugwa. Urugero muri Bibiliya ruboneka kuwitwa Yosefu uhuzwa cyane na Yesu. Yosefu yavutse mu buryo budasanzwe bw'igitangaza kimwe na Yesu. Yosefu akagira abavandimwe 12, Yesu uwo akagira intumwa 12. Yosefu yagurishijwe imiya 20, Yesu agurishwa imiya 30. Umuvandimwe wa Yosefu Juda yagiye inama yo kumugurisha, naho intumwa Judas nawe abikora cyo kuri Yesu. Yosefu kimwe na Yesu gusanisha abantu neza neza bikamera nk'umuntu umwe byarakomeje cyane muri Bibiliya. Mu myaka isaga 600 mbere ya Yesu Abaromani bari bazi kwandika. Nizihe nyandiko zamwanditsweho n'abandi banditsi batari aba Bibiliya? Mwasomye zingahe? Uvanyeho Bibiliya hari izindi nzobere mu mateka zigera muri enye zemeje ko habayeho umuntu witwa Kristo muri ibyo bihe koko. Muri aba batatu ni Pliny the Young, Suetonius na Tacite. Mu nyandiko zabo bamugarutseho mu nteruro nke bamwita Christus cyangwa Kristo. Iri ntiryari izina ryihariye byavuga guwasizwa amavuta. Ni izina rusange ry'ibikorwa. Umwanditsi w'amateka na none ugaruka kuri Yesu muri icyo gihe ni Titus Flavius Josephus. Ntabwo abanyamateka b'abaromani bamwanditseho byinshi byihariye. Ibi nabyo ntabwo bivugwaho rumwe mu gihe nyamara abanditsi benshi b'amateka b'abaromani basize inyandiko nyinshi ku bijyanye n'amateka yo mu bihe byabo. Kugeza n'ubu inyandiko zabo zikaba zikifashishwa mu bijyanye n'amateka. Twabigarutseho mu gutangira iki kiganiro. Ibi byose ni ibigarukwaho mu guhuza ibibera mu isanzure no kwemera kw'abantu mu isi, ndetse twanifashishije inyandiko nyinshi zo mu bihe byahise bigaruka ku kwemera kw'abantu mu isi mu myaka myinshi yabanje bigereranijwe n'ubu. Nta dini cyangwa kwemera uko ariko kose twagambiriye kugarukaho. Nta kabuza mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari uruhurirane rukomeye ndetse n'isano iri hagati y'ingendo z'izuba n'inyenyeri ndetse n'ibitekerezo byose byashinze amadini n'imyemerere y'abatuye isi uko ibihe byagiye bisimburana. Iki kiganiro ni ibirari by'ubutegetsi, ugikurikira ku Isango Star ukakigiramo uruhare wandika kuri paji ibirari by'ubutegetsi kuri Facebook no kuri 0722 2242 44. Nawe ubutaha Slam Shalom. Red Blue JD.